twangiye kubasuhuza abakunzi ba Inzobere TV Show kuri YouTube channel yacu. Uno munsi twabateguriye akamaro ka bimwe mu bikoresho karenza kwa ruzi cyangwa se kuyibwiraga. Abantu benshi batunze ibikoresho ahantu hatandukanye aho baba ndetse no ku kazi, ariko ntibazi icyo bimara cyangwa se icyo bikora. Hari ibyo babona bakibaza icyo bimaze cyangwa se icyo wabikoze yaraganije. Twabateguriye bimwe muri byo uno munsi nimucikwe n'iki kiganiro cyose mubyumve. Nkuko tubikesha The Habit Tribal, www.homemade.gov.au ndetse na www.homelife.com na kigalitoday.com. Mu buzima bwa buri munsi dukenera ibikoresho bitandukanye bidufasha kubaho neza, haba mu rugo, mu kazi cyangwa ku rugendo. Nyamara hari ibikoresho byinshi dutunze ariko tutaza akamaro bifite ndetse n'umumaro urenzeho twabiguriye. Shira amatsiko muri iki kiganiro, tugiye kukumara amatsiko kuri ibyo bikoresho. Umva kandi usobanukirwe n'ikintu cya mbere, umukaba mu bitugu by'ishati. Benshi bari bwibaze ngo uyu mukaba ni uwuhe? Hari akantu kaba gateye mu bitugu by'ishati kaba gasa neza neza n'ikigombe. Urubuga Habit Trouble ruvuga ko watangiye gukoreshwa n'abasirikare barwaniraga mu mazi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'abo twita abanavi, igihe babaga bari mu mato yabo mu nyanja ntabwo babaga bafite ahantu ho gushyira amashati yabo, kuko henshi muri ubwo bwato habaga hari ibifaru, imbunda ndetse n'ibindi bikoresho bitandukanye bakoresha ku rugamba, bikaba ngombwa ko bayamanika ku misimari iteye ku nkuta z'ubwo bwato. Ahagana mu mwaka w'1960 cyane cyane nk'aha mu Rwanda, ibihugu byo muri Afurika ari mu Rwanda byiteguraga kugenda byikura ku ngoma ya gikoloni, natwe mu Rwanda twenda gufata ubwigenge. Ubu buryo bwakoreshwaga cyane cyane n'abanyeshuri bo mu mashuri yisumbuye, bakamanika amashati yabo ku misumari banyujije mu mukaburi inyuma mu bitugu kugira ngo amashati yabo akomeze agororoke igihe babaga bagiye muri siporo. Nk'uko tubizi ko iyo abanyeshuri kera babaga bagiye kujya muri siporo bakuragaho amashati bagasigarana amasengeri kugira ngo amashati yabo ataza guhungabana kuko babaga bateye ipasi cyangwa bayagoroye bayakoresha kubagoye. Ndetse hari n'abandi tutabirengagiza babaga bateye bagenzi babo bakirinda bya nyabyo icyaza gutuma ishati ya mugenzi we ijya hakaru naho kabagatashe. N'ubu buryo rero ngayo nguko kimikaba y'ishati ikoreshwa. Sobanukirwa neza kandi umenye akamaro k'igikoresho cya kabiri tugiye kureba. Igikoresho cya kabiri tugiye kureba uno munsi ni umwambi fresh cyangwa se arrow, kimenyetso cyajya essence cyangwa se mazutu ku modoka. Abantu benshi bakunze gutwara imodoka bazi hagomba kujya essence cyangwa se mazutu, ariko nanone tutirengagije ko ushobora gutwara imodoka bwa mbere wayitiye cyangwa se wayikodesheje. Niyo mpamvu usanga ku modoka zatangiye gukorwa guhera muri 2010 usanga ku modoka zabo ahantu hajya essence cyangwa se mazutu hari agafresh kugira ngo utwaye imodoka cyangwa se bano bakora kuri sitasiyo tuzi nk'abapampa babone aho bashyira essence bitabagoye. Menya neza unasobanukirwa ikintu cya gatatu, udupesi tw'umurengera ku mapantaro y'amakoboyi cyangwa se twita jeans cyangwa utwo wakwita indumane. Utu dupesi benshi tuba dutinya cyane kuko tujya gufura ugasanga benshi turabakomerekeje ndetse tukabona nk'aho duteje kavuyo dusa nari twinshi cyane ku mifuko y'ipantaro y'ikoboyi. Mbese ujya wibaza utu dupesi tumaze iki ku mapantaro y'amakoboyi? Shira amatsiko kandi usobanukirwe. Abahimbye aya mapantaro akundwa cyane na buri muntu wese kubera gukomera kwayo, baje gusanga aho imifuka ifatirana n'ibindi bice by'ipantaro hashobora gucika, hanyuma bigira inama yo kuwafatanisha utu twuma kuko twakwita nk'indumane. Umudozi kabuhariwe wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika witwa Levis Starchus wahimbye ikoboyi yamwitiriwe witwa Levis, yatangiye gushyiraho utwo dupensi mu mwaka w'1929 nyuma y'uko abakozi bo mu birombe batangiye kwivovota yuko amapantaro yabo acika ku mifuko cyangwa sandi mu ruteranyirizo kandi amapantaro agacika akiri mashya. Niyo mpamvu yigira inama yo gushyiraho turiya dupensi tuzi nk'indumane. Tugushimiye kuba ukomeje gukurikirana Inzobere TV Show. Ikintu cya kane ni udutambaro tw'inyongera mu myambaro mishya. Abatayeri b'abahanga cyangwa se inganda zikora amatise ndetse n'ibindi bitambaro bikoreshwa mu kudoda imyenda, hari udutambaro dushya bongera mu myenda tw'inyongera kugira ngo ugure umwenda abanze arebe niba koko hari ahantu umwenda waba warangiritse kugira ngo awusane yifashishije ka gatambaro. Ndetse ahangaha utu dutambaro nk'abakoresha imashini zimesa umudozi baragashyiriremo cyangwa se uruganda kugira ngo nujya kumesa umwenda ukoresheje imashini ubanze ukore icyo wakita nk'igerageza ushyire kano gatambaro mu mashini urebe niba imashini naza gucuyura uwo mwenda wawe cyangwa niba uraza kuva umeze neza, byarangira ukabona gukoresha imashini ifura. Ndetse n'abagira umwenda bakaza kugira impanuka cyangwa se ubundi buryo bwose butuma habaho gucikwa ku mwenda kutateganyijwe, utu dutambaro batwifashisha mu gusana imyenda yabo nk'ibyo twita ibiremo. Ikintu cya gatanu tugiye kurebera hamwe, umwenge kugifasha ikipanu cyangwa se icyo twakwita umukono. Ni ukuvuga ngo abantu benshi bari mu guteka bakoresha imimamiro, imyuko nk'amarushi cyangwa se n'ibindi bikoresho bitandukanye. Hari benshi bateka uyu mwuko cyangwa se izi rushi bakazirambika hasi ahantu hatizewe, haba hari za microbes noneho zikajyaho waza gushyira cya kintu mu biryo nanone zikaza guhita zanduza ibiryo. Ni ukuvuga ngo uyu muntu rero ajya kuyikora
yashyize uyu mwenge kugira ngo igihe umuntu azaba arimo guteka azajye abona hashyira bya bintu bye hizewe kandi hatari umuteze ingaruka ku bintu bijyanye n'umwanda. Ikintu cya gatatu tugiye kurebaho ni utwenge tubiri tuba ku nkweto. Nyinshi muri zo ni nk'izi ngizi: Panofre, DH, Sebago ndetse na All Star Canvas. Wakibaza utuse turiya twenge tumaze iki? Turiya twenge ikintu tumaze rero uretse kuba umuntu wazikoze yarayitugeneye ko ibirenge bizajya bihumeka, cyane cyane ko hari abantu bambara inkweto ntizihumure neza. Mu rwego rwo kwirinda ibyo ndetse n'ibindi bitandukanye, niyo mpamvu turiya twaba turiho. Nanone kandi benshi mu rubyiruko hari abanyuzamo imishumi y'inkweto kugira ngo bagaragarize bagenzi babo ko ari abasirimu cyangwa se ko bazi gufunga inkweto mu buryo buhanitse. Ikintu cya karindwi ni umwenge ku gifuniko cy'ikaramu. Benshi bamenyereye gukoresha ikaramu za BIC, BEIFA n'izindi zitandukanye. Uyu mwenge ku gifuniko cy'ikaramu tubona ku ikaramu ya BIC gusa. Nk'uko tubikesha urubuga The Habit Tribal, nk'uko tubikesha uruganda rwa BIC, bavuga ko mu kinyejana cyahishe abantu benshi bakoreshaga amakaramu b'abana bakayarya, bamara kuyarya hakagira impanuka y'ibyago ibaho yo kunigwa n'ibyo bifuniko by'amakaramu bagahira umwuka. Uruganda rwatekereje ko ruramutse rushyizeho akenge ku gifuniko cy'ikaramu, hamutse habaye impanuka yatuma umwana arya ikaramu atabura umwuka kubera kano kenge. Niyo mpamvu rero uzabona cyane cyane ku ikaramu ya BIC hari akenge hejuru ku gifuniko gipfundikira ikaramu. Bakunzi ba Inzobere TV Show, twongeye kubashimira ndetse niba utarakora subscribe yikore kugira ngo uzajye ukomeza kubona ibindi biganiro byinshi tugutegurira byiza nk'uko twabikwemereye. Ndetse nawe niba warakoze subscribe turagushimiye. Niba hari umuntu wawe cyangwa se undi wese wabuzi wakomeza gusangiza ikiganiro dukoze, musangize kugira ngo namenye ibi bintu by'ingenzi utakiga ko bifite akamaro nk'aka ngaka. Turabashimiye cyane bakunzi ba Inzobere TV Show. Ku zindi video zacu wakomeza kureba, reba izindi video hasi. Murakoze cyane. Inzobere TV Show, feel you like hope and knowledge.